Gutarama se ni ugukina? Ah, Bibiliya iravuga ngo ubwami bw'Imana buratwarana. Itwara uzorangara, bazokwereka système y'abadayimoni. Abantu bari gufata uburozi atari ko baranywa, siko mama? Ngo mama we muragiye mbere abasinzira, ngo basaba kureka mureka kweza akantu bitwa ipepo y'abadayimoni. Umuntu wese umwandike, ngo reka mama, ngo bari ngo ntibashobora, ngo baza barangana cyane, ngo reka ngweze akantu uzitwaze, uzoshyira mu irara nyine agiye kurya. Muheze Yesu ye, muheze Bibiliya, umuhereze Yesu, umurage Yesu. Hey, haleluya, atukuzwe. Mvuge kimwe gisigaye, harasigaye bitatu, ariko reka basi bisome, reka bisome. Ijambo rya gatanu, sema amen, ni ukwizera. Iyo ufite kwizera uzi umenya ko ibintu byose bishoboka. Sawa, abo barishimwe mu mufite akabaraga, murangana, nsome bibiri nitubara tuzire dusenge dusoze. Sawa, yenge muvuge ngo amen. Bibiliya, Abaheburayo, kwizera ni ukumenya. Muvuge ngo amen. Kandi ngo rwose urizera cyangwa ntimwizera, kwizera ni intwaro umuntu azakoresha akanesha abadayimoni. Sema haleluya. Kwizera ni intwaro umuntu azayitwaza akanesha abadayimoni. Sifa kwa Mungu, haleluya. Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 6, muje kuhasoma abakeneye gusoma Bibiliya. Muvuge ngo amen. Ikindi ni ugukorera Imana. Gukorera Imana ni intwaro umuntu azayitwaza. Uzamura Imana ibiganza. Ko mugize ubwoba? Mugize ubwoba ko muza gukorera Imana? Mwagize ngo aricyo ngiye kubabwira mukore se kubw'impamvu zanjye se? Oye pi, habe na bukeya. Ko murabona ariko mbara babwira amakuru y'uburiganya, uburiganya bwa Satani. Muzababwira abantu ngo ntimukore mu ikanisa si iry'iwanyu, ngo ntimukore muri iri kanisa, ngo si iry'iwanyu. Narahuye pasiteri apôtre usanga uburiganya bwa Satani bwaje mu bapasitori, ngo ntiyotize intebe, ngo zije iwacu, ngo ntiyotiza sente, ngo ize hano, ngo muri Redeemed ngo inzoka yacu niyawe ntizihura. Nyamukeneye inzoka yawe ubundi yohura n'iyanjye se? Dufite ADN imwe, dufite ADN. Inzoka yawe n'iyanjye yari guhura gute? Ndabona ubwo inzoka yawe n'iyanjye zopfa guhura gute? Bihuzwe ni ADN yanjye n'iyawe zero, ntaho bihura. Ngo bari ngo mapepero, système ya Satani yije no mu bapasiteri basengeye, basizwe amavuta mu mutwe, ngo urabona ngo ni processus, uranyura kwa Jean Paul, urebe Freddy, ngo Freddy arebe Debora, bakuzuze byawe cyangwa byiwe. Ariko Imana iratanga. Niba Imana izotubaza ibyo yaduhaye, ko tuba tuyikoresha, tugasobanura gute? Erega nyuma y'ibi abantu bazisobanura uko byagenze. Nta.